Dominic Toretto ni umusore wavukiye muri Amerika muri leta ya California mu ntara ya Alameda. Akaba yaravutse tariki ya 18 Nyakanga mu mwaka w'1960. Akaba ari umugabo ufite umugore n'abana batatu. Umugore we yitwa Paloma Jimenez. Abana be ni Hania, Vincent Paul na Pauline. Dominic Toretto ntago ari umukinnyi gusa kuko abifatanya no guproducinga amafilime. Gusa ayo mazina ntago ari ye bwite, ahubwo aya ngaya ni amazina akoresha mu kazi. Amazina ye bwite yitwa Vin Diaz. Akaba yarahawe iryo zina ari uko agiye gukina Fast and Furious. Vin Diaz yize uburezi mu mashuri yisumbuye muri NYC Hunter College, aho yatangiye kwandika amafilime. Yayoboye filime ngufi yitwa Artificial yo muri 1995. Yagukine muri filime nka Troy, Saving Private Ryan, Boiler Room, The Pacificia, The Chronicle of Riddick, Groot ya mbere na Groot ya kabiri, ndetse aririmba n'igitero kuri Dark Antenna. Si ibyo gusa kandi kuko muri Marvel Cinematic Universe yerekanye intwari eshatu guhera ku murinzi wa Galaxy. Ikindi wamenya kuri Dominic Toretto nuko Fast and Furious ariyo yamuzamuye igatumbagiza izina rye kugeza aho tumubona uyu munsi. Ubu ngubu Dominic Toretto yashinze sosiyete ye ikora One Race Films ndetse hamwe na One Race Track Record yo muri video game ya Icon. Mwakoze kuva igice cya mbere cya Dominic Toretto. Iyi channel yitwa Rukezo. Kanda subscribe maze tukomeze kubana muri video zacu za buri